Uyimuzi wa sumta bete na kare Tuishi mana Gahoro gahoro Hala bete na sumta Amashia tutu ya mikaneza Hanyuma Aida ambika gahoro gahoro ina kukanda Musenze renya amoha Uluko ndomgergo wase Asio mtashimi Mugore mga wawe Mwimonsi na umugore na umuga wanyama Nikani moze kujiti renya Nako nilingendo Mbubu watu tutarishimye Kale ponjerushimi na umugore ya kukoi Witaza kuwa hui mwimonsi na abuwa Dije dushakira idana nziza Thank you.
iyo muduhaye intwererano babyerekana ko muzirikana ibirori byacu ukuri nubwo muryango tutavuga amazina y'inzoga ariko abayizanye murabona ubuki ubuki kandi witwa randevu muryango randevu rero ubwo nuko bari batuzirikanaga cyane jyana ubuki mu bundi kubujyana mu bundi shaka urakoze hanyuma kandi nujyemerera uze kungirira neza uko usanzwe kungirira neza kugira umwanya w'ijambo ngira mu muryango cyane cyane ko umuryango wose babyeyi turi kumwe bakuze urubyiruko bagira icyizere kuko basanzwe bakingirira hanyuma bakashyira kurebera guhita kugira ngo nze kugira umwanya nganire nawe mu muryango ubwo rero ni mubigemerera mubyeyi turaza uganda kandi ngire uruhare muri uyu muryango urakoze mu by'ukuri natangiye nkubwira ko nishimiye kuba umuntu w'intore nkanjye yageze mu muryango wanyu bakakugirira icyizere cyane ndabyishimiye cyane ndagira ngo n'umuryango wacu banze umfashe tugushimire urakoze cyane ariko kandi mushimire na Loise kuko yanyakiriye neza cyane urakoze icya kabiri rero ukuri ni uko utabuze muri ibi birori atari bya Noheli gusa n'ubunani nk'uko abanyarwanda bose babivuga twebwe iwacu mu muryango tugira umwanya wo kwicara abakuru n'abato intore mu byiciro byose tukanashimira abana imisaruro baba baragezeho itorero ryahoze ritukubwira ko n'umuryango wose ko ikigote cyeze ubwo ni ukuvuga ubuki burahari imyangange nayo ntiyasigaye inyuma rwa rwega na rwo rwahongo mu mwangange rwarejeje ariko abana aho twabatumye mu itorero nabo baserutse neza imyanya ya mbere ya kabiri ya gatatu barayibonye ndetse twagizemo n'abagiriwe icyizere twari turimo kubyishimira babona akazi hirya no hino yego ntabwo ari kukwirataho cyangwa ngo nkuratire ahubwo ni ukukugezaho amakuru y'umuryango reka ndabazi nukuri ndabazi maze rero uyu munsi twari twateranye ngo dukomeze twishimire ibyo byose twagezeho kandi dutere n'intambwe twongere duhige yego muziho ibitekerezo muziho urukundo rukure muziho ubutwari kandi nsaba umuryango nyemerere tukubanze mu batanga ibitekerezo ubafata ijambo muri kimwe nabyo bishobora yacu maze rero bw'umuryango guhaya amashyi ukuri nuko bakwizeye cyane rwose wisanga agira imana umwanditsi wa bibiliya yabyanditse neza atabakwiye kubona ibyiza ntimuzabibinde aho ni mu migani gice cya gatatu murongo wa 27 nage ntabwo njya kure aho ngaho none rero inshuti yacu muryango mwiza ntabwo twabima ku byiza kandi ibyiza bikomeye cyane ni ijambo ukuri ijambo ryarimanywe n'Imana yego kandi Imana niyo yaturemye agira Imana umurundi akagira ati duga ku ijambo wakoze cyane munshimire abanzi kuba ide yari intwererano ariko kandi muryango wangira icyizere ndabwira ngo nubwo guha n'uwo mwanya umwana w'ubuki bwo kuza kuvugiraho kugira ngo nuza kugushima unyemerere mbuvugireho ariko wagushimye kandi ndabizi neza kuri gushime kubera ko umuryango uhora ubwiteguye rero kubera ko wampaye amahirwe ubuki bwo kuza kuvugiraho ijambo ndaza gusaba baze kuzana ibihe hafi tuze kusokongera aho dusanga ukwiye kuvugirwaho ijambo bose dukomeze tuvugireho shema muhungu wacu agira imana bwira mushiki wawe gufashe maze Jean Pierre adusogongerere uyu mutsama yego so kugira ngo simushima
oya nibyo twese ndakuruze ariko ubutumwa bw'umuryango burya wabukomeye cyane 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 ku muryango wabiteguye kandi kare muri sifura kavuga ngo ubwo butumwa kandi musohoze neza ko kigotekeze n'umwangange zirahobwa yego sega zacu zimeze neza ukuri ba nyemerere washyira ubuki nyemerere kuko kongerereho ibyo buzanye nyuma nawe zikubwira niba buke kubwira ijambo ubutoki ndumva ari rwa rundi kagira imana ubuki bukwiye ijambo kagira imana amasezerano y'umuryango muhagarariye ntampagarara na utera yego nkomeje no kuguhagarara iruhande ariko nawe ntumve ko ari ukugaya kwa dutera impagarara aya nokore abazi bafite ku mutima nakera na kare akora bakunze kandi umwara dukunze urukundo ntirwogere urukundo ntirwogere akagira imana turimo gusoza umwaka mu gihembwe gishize twagize gutya tubona umuhungu wacitse azamuye akaguru ku kandi akarambwira ati uri munyeragwe ariko kuri we mukuru uriya muhungu arabura iki agenda ndamwegera amubaza imihigo niko wa musore we urayiki ati njyewe numva igihe kigeze cyo kuva mu kirambi sinakera na kare waratinze uri mu bigize atubwira amaso ye yabonye atubwira ko ari mu muryango wanyu wa Kamanzi dufite Kamanzi tuzi nyamara data amata by'amavuta kwa Kamanzi ndabazi yifura atubwira ko yewe yakunze abana banyu nuko batekereza uburyo noneho twamufasha kugira ngo nawe ave mu kirambi yubakurwe tubagana twakira neza aje gusaba irembo ry'umugeni isoko umugeni rikinjira inkaka kandi mwarabidukoreye twaraje twakira neza turanyurwa dusaba irembo murariduha nagize n'umugisha wo guhura nawe icyo gihe tubasaba irembo muraritwemerera dutanga n'ibyangombwa byose bishinganisha iryo rembo ry'umugeni twasabye
twemerera munatwakira neza za rukundo n'urukumbuzi n'ubudufitiye azibuka kuba dufite ishyaka igihe nawe muzaza gusaba irembo iwacu no kuri muzatangara tubaye tubashimiye murakoze cyane irembo rero mwarabiduhaye biduhaye turayishinganisha nk'uko nabivuze Kamanzi ndavuga ngo reka menyeshe ko noneho nzaza gusaba umugeni igihe uyu munsi itariki 27 z'ukwezi kwa 12 muri 2022 uyu munsi n'uyu muryango wagira icyizere urabona imfura ziri hariya zose kandi baje biteguye ijambo ryiza rikomoka y'ukuru ndimo gusoza iki cyiciro ndagira ngo mbaze gushimira n'abandi bose mwadushyingiye reka ndabona abasize n'abazanye ababyeyi muhaguruke nimuze hano nimunyegere abagabo bari bose nimuze nimuze muhaguruke muze gusuza ababyeyi abandi babandi twabashyingiye kama yego ndibaze rwose yego musozi n'ababyeyi ababyeyi n'abandi twabashyingiye murabona ko bameze neza banyoye inka bose banyoye inka gira abana yewe ndabona inkuyu yanyu ari nziza agira imana muri mfite inkuyu nziza rwose ba twagiye tubana n'umuryango wanyu inshuro nyinshi tugashyingirana abageni tugana inka tukaragirana ndetse tukagirana n'ibanga ry'imfura byabaye igihango kuba rero mwaraje kudusaba irembo irembo ryinjira inka irembo ryinjira abageni irembo ritaha abageni kandi irembo ritanga abageni tukaribemerera mukaba mutadusengushye ngo mugende mwicarire murindi reka imyaka itaha indi ikakurikiraho mukaba muje umwaka utarataha wundi ni ikitwereka ko mufite urukundo mufite imbaduko kandi mudatetereza abagize icyo babemerera icyo ni icya mbere cyerekana icyizere ku muryango wanyu kandi icyizere natwe dushobora gushingiraho tugakomeza kubana neza kuba uyu munsi rero mwaje mukaba mudusanze mu birori byiza kandi ku mwanya tubahayeho ijambo mukaba mutubwiye ijambo ryiza ry'urukundo ryo kudusaba umugeni turabyishimiye nk'umuryango kandi mutweretse ko ibimenyetso mwaduhaye byari by'ukuri ko muzaza kwinjira muri iryo rembo n'umuryango mugari uyu munsi mukaba mwaje ndetse n'abandi twari twarabahaye bakaba baje bameze neza nagira ngo intumbiri iwanyu ni nziza murakama amata biragaragara ko atari amasabano kubabana yabana namwe wageze rero turabasaba umugeni nasanze unibuka n'amazina mwari mwamwise igihe mwazaga ku munsi wo kwita abana bacu amazina igihe yavukaga ariko hari n'iryo wahurijeho umuryango mugari wamwise burya n'iry'umuryango abana bacu bose ni aba Yesu bivuga ngo iyo bavutse tubihera Yesu yego akenshi banavuka mu bihe byiza ntawe utaha umwana Yesu icyiza abonye akiza tuba dufite rero n'abana bacu cyane cyane abo bakobwa niyo mpamvu duhita tubihera Yesu tukabita ba Yesu yego rwose ariko mu by'ukuri nuko ari nayo mazina wibuka neza hari n'andi y'umuryango kuko abana iyo tubakunda turabahamagara tukabita amazina menshi
uraza kwibuka naryo urimbwire biba ari byiza ntago ntago mvuze ko wibagiwe ahubwo buryo bari barishyize ku ruhande ku mwanya wacu uze kugera yego n'umugeni musaba ariko tugira abageni tugira abakobwa tugira abari tukabaha Yesu ariko bibaye ngombwa nawe arasabwa agatangwa nabyo turaza kubyigaho nk'umuryango numva icyo bacyo gushimira icyo bacyo gushimira rwose Jean Pierre rero n'umuryango wawe tugira Imana twabanye kuva kera umuryango mpagarariye ni mugari kandi uratunze yego simvuze amatungo ahubwo urabyaye yego si ubwa mbere mugeramo yewe si n'ubwa nyuma muzagaruka ndabyizeye igikuru gusa nk'uko uvuze ijambo ry'umuryango nagira ngo mbanze nsaba umuryango wacu nawo wongere ugushimire kuvuza ijambo ryiza ry'umuryango ruturutse iwanyu hanyuma bikurikiraho ndabikubwira abakobwa bacu rero turabatanga ariko ntago ari ukuvuga ko tuba tubarambiwe cyangwa tuba tutabashaka bagira ba nyina wabo bakagira ba nyina bakagira ba nyirasenge na ba nyirakuru reka tubaze umuryango na ba se wabo icyo babivugaho ijambo ryawe baryumvise banarishimye kandi ndabyizeye ndimo kubona abo basa nk'abona nifura ndabizi ko mfite icyizere mukuru wanjye Manuel ndabona anyicira ijisho menya hari icyo ashaka kukubwira nukuri niba ari aho mwahuriye mu itorero Manuel uraho uraho Jean Pierre uraho neza uraho neza izina niyo muntu agira Imana aba Yesu bishimira iki aba Yesu bishimira iki izina rye ryera rikaba marikisi rikaba mara umubabaro rikaba tinyura rikaba tinyura tinyuka rero agira Imana igisubizo kindi ngiye no kuvuga ngo tinyuka agira Imana wakoze mukuru wanjye akiyo karame ya data yitwa Emmanuel abantu bose yitwa ba Emmanuel n'abantu bese niyo mpamvu nyine Emmanuel yuvuga Imana turi kumwe muri kumwe n'Imana agira Imana mwazanye n'Imana ndabizi hanyuma rero rubaje usire kapaze Manuel kandi Manuel nabwo atitinyuka ndatinyutse ndogera mbisubiremo naje gusaba umugeni muri uyu muryango wa Kamanzi ariko kandi ndamusabira murumuna wanjye Karebu mbaze igihe numva ashaka kubaka urwe kandi koko cyari cyo gihe aroye karame ijambo ryiza ndabitegereje agira Imana ese banyamuryango tugira abageni nta nubwo mwakwirirwa musubiza ngo yego kuko nabo barabizi ko tugira abageni bamasenge tujya tugira rero buriya bagira ibisubizo byiza bagena senge w'umuntu n'abantu bese ndabizi no mu muryango muri rusange akira umusore ngutume buriya rwose nta kintu nakongeraho umugeni muryango uramubembereye kandi arahari muyumva kimeze ahubwo ari karame karame ndagushimiye cyane ndagushimiye kandi nari kubwiye na kera na kare uri fura
baragushimira ariko kandi ndagira ngo nsabe naje niteguye ukuri narabiteguye uyu mwana ari wacu Benedire yego ndagira ngo uze no kushimira ba nyirasenge Nyirasenge muri n'abantu bakomeye ubuki umugabo wa nyirasenge abanyina wabo n'ukuntu nubwo ababyeyi bacu umuryango nikomeza rero ndacyagushima kandi nzahora ngushima yewe nubwo kutanza gushima nizakurikiraho yose ariko se nzabashimya gusa nzabashimya n'umuryango wa Kamara tuzongere tura nubwo kutanga tuzongera nubwo kutanga tuzabashimira ni byiza cyane hanyuma rero uko mwanyemereye umugeni Kamara iwacu turabatunze umuryango wa Munyeragwe turabatunze nubareba no ku maso basanga turabatunze baranezerewe n'ababyeyi bari imbere bose baranezerewe kandi koko bose baratunze karame karame ntabwo twaje gusaba umugeni w'ubuntu kundondere turabizi ko abageni banyu bitwara umukobwa jana bavunganye inka nari mazina meza nk'ayo ngayo bakwiriye ndagira ngo rero mu gihe gikwiriye muzi kudukosha abatubakwere hanyuma uduha umugeni turabashimiye ni byiza ni umuco nyarwanda gukosha yego kandi tuzi ko muri abatunzi ariko ntagira ubyumva ko tunagurisha ibibaho ari ngo bayibaza ko tukubakosha ari ukubaka indezo ari ukubaka inkwano ari ukubaka ubutunzi bwanyu yego namwe amazina y'ubukobwa wacu murayazi ndetse n'abandi bakobwa murabazi barashe amazina yabo y'ikinyarwanda cyangwa ya kinyarwanda y'umuco wacu uriya ba nyirasenge no kuri atakwibwiye akiri muto twari twaramwise mukobwa jana barumuna be nabo hari ukuntu bagenda bitwa abari bacu ubu nabo hari uko bitwa ariko ibyo ari byo byose ntabwo duteganya kubita banzamugura isuka cyangwa ngo tubite ba kijyambere cyangwa ba nyirabazungu musanzwe mugenda muri uyu muryango muza amazina twita ariko nk'uko mwabyivuje ni umuco mwiza ko tubasangiza ibyifuzo by'amazina meza y'abakobwa bacu nubwo bamwe ari ba nyampinga ariko nayo ya ba nyirasenge bagenda bagiraho inkomoko none rero ndi kumwe n'abakuru banjye ndi kumwe na n'umuryango mugashi ndetse n'abakwe bacu bandi nabo turi kumwe cyane rwose ntabwo ari ubwa mbere dukosheje cyane rwose uriya ntiwamubwira uko duteye iwacu turi wa mukuru wa jana iwacu turi intore mu zina muri make turi wa mukuru wa jana Manweli nawe ngira ngo Manweli ndamuzi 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 kagira imana Manweli nibyo koko ni mukobwa jana yego ariko twaba tubanyazi ntabwo ari byo umuco rero kwa Kamanzi badukwira kumusanga mudukwira yego niwe utabyibuka
cyerekana ibyo ushaka kumwibutsa ko musanzwe mudukwera urabizi ikizo mwadukwereza rubyaye izo mwadukwereye mutwara bakuru be nabanyiraseye yego mwari mushoreye zingahe twazanye inyana ishashi indi iherekeje nziza cyane no kwa mashinizo nizo ngizo ndabo mutegoro ziriya nkwano zanyu rero n'ubundi zabaye nziza mu muryango yego twarazishimye n'izindi ndumva umuryango wazakira inyana zifata irembo zafashe irembo twarazishimye zabaye nziza yego ariko mwongeye no kutugabira n'ibyishimo no kutwemera rero twe turi umuryango mugomba kwemera batabizi ndabizi kandi turabizirikana cyane umuryango wacu n'umuryango rwose bihagazeho nk'uwanyu yego izo mudukwera turazishima kagira imana nirwo rutugize ubuca rugubwe neza itorero rikwakire ugutaramire kugira imana hanyuma ubinyemerera karebo ari mu nka ubona aje gusabira umugeni uyu munsi ariko nimwifuza ko abageraho arabageraho ndamutumaho ase umubone abone ziri bwone nazita oya afite abashumba azizane mu zindi kagira imana ikibazo kagira imana azizane rukuri nazo yego ubwo rero igihe nikigeraho uraza kunyemerera biba ari ngombwa ariko kugira ngo mbabwire ko nisabiraga dore ko nanjye maze kuba mukuru hanyuma nze gutuma murumuna wanjye abarebe n'umuryango mumubone kagira imana byadushimisha cyane niba ari muturimo muryango nawe umuburane nagira ngo ndakora
kusaba gakonyene ubundi unyemerere nsubire kujya kwimurira ubuki batushikiye urakoze cyane mutumeho atumirimo oya ntiyayite afite uwo munabe ariko kandaze ano gatosane uburyo bwo ariko kubera ko nakwemereye kwicyo uzadusaba cyose tuzakiguhe tugifite asoma tatoramufite agira imana kumutumaho imirimo akayisigira bari umunabe yego cyangwa se bakanamuherekeza akaza akabasura mukamusuhuza mukamuramutsa yego ndabizi ko muramukanya neza yego uyu munya ndumwanya umwe mu myanya ikomeye cyane mu gitaramo nk'iki ngiki ni igice gikomeye cyane aho tugiye kubazanira mushiki wacu umukobwa wacu umuvandimwe wacu mu gitaramo nk'iki ngiki twataramye tuzi yuko hari ibyo dutaramiraho bitandukanye n'ibyo biganiro mwatuzaniye byiza muraza kunyemerera rero udutize umwanya wanyu mutoya kugira ngo tumutegure aze guseruka neza kandi aze guseruka akeye nk'uko Kaleb ndetse n'abaje bamugaragiye no munsi nabo bameze ubwo ari buze kubageze hano rero ndaza kubasaba kugira ngo abantu bose bagifite imbaraga tushoboye ibyishimo byacu tuze kubijyana hejuru hanyuma natwe tuze kujya hejuru kugira ngo tumwakire neza mu cyubahiro tumugomba nawe tugomba kandi n'ibyishimo tumugomba nawe kandi tugomba kuko uyu munsi ari we ndetse na Kaleb babereka ibyicaro byanyu biri byiza mu mwanya mutoya turabazanira asota ndetse bakomeza kudushakira injyana nziza zidufasha kugira ngo dutekereze
ubugeni wacu umwami kazi uyu munsi yasesekaye ndagira ngo nanone ababyeyi bacu bugejuru bahawe ijambo kandi bangaga imiryango yacu batwemere duro hanyuma badushyire mu ngiro iki gikorwa gikurikira nguyu rero ngaho ngwino ntegereje kunyemerera kiriza sumuta kagira imana asuma neza kuswe kiri umuga baramushimiye urumva rero ko yari amutegereje cyane rwose Jean Pierre rero ni intumwa y'umuryango ni intore nziza baje kukudusaba hanyuma uyu munsi baje kongera gutaramana n'umuryango none nagira ngo agusuhuze yego hanyuma aje no kwereka urungano yego usuhuzanye akagira muramutse aho neza urakoze rei urakoze uyu asubata twasaje rwose muryango wanjye munyemerera mubanze murashimire ikizere bagire ko hadi kushije ubusa wagire umusore mu rwose wagire umusore ngo asubita muryango wanjye ngo tumusabire umugo wacu ndagira ngo rero urayize ngo winyemerera nanyeze guhamagara wa murumuna wanjye yo ubugiro karebu aze kugira hafi yegera sumuta baramukanye aribuze kunyemera asubire kwinywera ubuki wampaye kandi ndagushimira cyane namuhaye uburenganzira bwo kugira ngo aze umuramutse yego hanyuma nushaka ko n'aba n'abandi bamuramutsa kugira imana nanjye ndabikwemereye urakoze cyane kare uri inkotanyi y'amarere ndakuzi egera hafi yego bravo neza niba isigaye rero agira umuhobere hanyuma nanjye inkuru zihariye abasabye cyane abakoze cyane ari urakoze ndagushimiye isigaye ko gikomeye yuko bagiye bavawe isigaye
murakoze cyane abashinzwe kuranga ibyicaro wiki ibyicaro byanyu byiza aho biri asom turigira imbere gato intambwe imwe hanyuma basaza bagusezere bwa nyuma ntabwo ari ubwa nyuma mugiye kuba basi kuko ari uwanyu ndetse nabo bagusezere hanyuma bakugusigire uno munsi ubuwawe na kaneta amashyi yanyu turaza kuyishyura nize ko turi bamwe mu basore bari muri serivisi baze kutwandikira fagitire yanyu hanyuma tuze kuyishyura kuko uyu munsi dukeneye amashyi yanyu bikomeye umuntu ntabwo agiye mu rugo azagaruka no mu rugo ariko ntabwo azongera kuhaba kuri twebwe reka bashiki banjye bawufashije baze tugeze ko bagenewe nyamurika ndije tuze kunsiga kuko uyu munsi twazanye ndije nyamurika urakoze cyane B.com. How many new beautiful souls that what is beating you down on my heart forever in you're my downfall, you're my muse, my worst distraction, my rhythm news. I can't stop singing, it's ringing in my head for you. My head's unwrapped.
Ano yigira gukwe uyu munsi
I'm not
Thank you.